kubarya ingurube nabo ngo akaryoha ibenzi aryoha kurusha urukwavu n'ifi kuko inyama ziryoha bavuga ko ari 3 ngo haryoha inkoko akaryoha n'ifi agakurikira ngo ibenzi. Ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko yanyuma. Icya kabiri abantu bazikunda. Umukobwa ntago nabuvuze nkubwira uburyo umuntu yifuza kurongora umugabo mugenzi we akifuza no kurongora umugore. Utwo turoroshye. Ntago nakubwiye uburyo umuntu areba inkoko akumva arayikunze yayibenguka. Ndikubwira ibihe bya nyuma nyine warumbajije. Aho ubona umwana w'umusore cyangwa w'umukobwa ajya ku isoko akagura agakoresho ngo azajya akemura azajya acomeka. Sibyo ubushyuhe bwabaye bwinshi mu bantu. Nimba ibiremwa byashatse kuba Imana byakunda se kandi abantu turakubagana turi gukubaganira Imana abantu turi gukubaganira Imana. Kwica umugore ari akantu gato kantu toto aho ubuhenebere bukabije ngo muri overnight mu ijoro ry'impinduka cyangwa ijoro ryo gukesha amakesha yego bari gukorera abantu deliverance umuntu akicara mu ibafu bakamukarabya ari umumama ubwambure mu iteraniro bagahagurutsa akayisumi reka anga gusenga kw'iyi minsi ya none kurimo imibare kugira ngo nze mu rusengero rwawe kwigisha asigaye harimo imibare kugira ngo ntumire urabanza ukantera imibare nimba ndibuze gushobora kwigisha ku cya 10. Ndagusuje dukurikiye ku Isezerano TV n'ibyagaciro bakomeye cyane kubugarutse kwa natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ushobora kuba uri hano mu Rwanda tufite abakunzi benshi cyane, ushobora kuba uri i Burundi mudukurikira muri benshi muri diaspora mu bice bitandukanye. Mwese reka mabwenga amahoro y'Imana abane namwe. Kuri kamera ndi kumwe na Profete Bavugirije Adrien Habarurema. Noneho yose urayavuze ntakindi. Muzite mukozi w'Imana. Ndashima Imana evo. Yego. Turaho ubugingo ni buzima. Imana ishimwe. Ndaho bisanzwe. Akabeho kate ndabona hashyizemo n'agakote. Akabeho kate nashyizemo ikote. Ndashima Imana yarimpaye, Imana yahabwa icyubahiro. Amen. Umuntu nyine wagomba no kugira guhindura image. Yego. Imana yahabwa icyubahiro ko yabikoze. Hariho imbeho. Yego. Ahandi bimeze bite Adrien? Murimo w'Imana. Umurimo w'Imana uraho ndi kuwukora nkabwiriza aho bantumiye kujya kwigisha no kuri social media nkawukora uko Imana inshoboje. Mpamya ko social media yanjye ntangaho ibiganiro ari 2 nimba atari 3 zonyine. Ngo rero nibyo yabucyakora banyabyaha bari kwiyana. Njyewe numva njya mbona resultat misiyo yacu buriyara niyo misiyo. Uretse ko turengera nk'abantu bajya badukurikira bajya bampamagara bakuye nimero yanjye cyangwa bayibona hano ku Isezerano. Mba numva bashima ibyo dukora bakavuga ngo tugume tubwirize ubutumwa bwiza. Yego. Nubwo baba bakeye ariko baradushima bashima ibyo tuvuga ni ukuri. Kandi pe iyo utari kuvuga abantu ukavuga Yesu araryoha. Yesu araryoha evo. Yego. Araryoha kumuvuga uri umukene araryoha kumuvuga ukiza araryoha. Yesu aryohera abanyacyubahiro aryohera abanyepolitike aryohera abanyagisuzuguriro. Yesu aryoha kurusha ibenzi. Bavuga ko mu nyama ziryoha aryoha inyama y'inkoko. Kubarya ingurube nabo ngo akaryoha ibenzi. Aryoha kurusha urukwavu n'ifi kuko inyama ziryoha bavuga ko ari 3 ngo haryoha inkoko akaryoha n'ifi agakurikira ngo ibenzi. Burya ngo inka n'urukwavu n'ibindi ngo biza nyuma ngo n'inyama y'intama buranga iraryoha. Ibenzi urayemera? Ibenzi urayemera? Ntago nyahakana.
ndayemera rwose ukuntu ari uhereyeho meya rwose ushaka kuyemera oya ntago ariyo mpamvu ahubwo bavuga ko batondeka inyama ziryoha bavuga ko inyama ya mbere iryoha ari inyama y'inkoko noneho ku batarya ibyo bagakurikizaho inyama y'ifi burya buri ifi nayo ni inyama bagakurikizaho rero ngo ibenzi buriya ngo ibenzi iryoha kurusha inka iryoha kurusha ibyo ngibyo ndahemera njyewe njye yarananiye da yarakunaniye yarananiye rwose mbo ntago kuyemera mvuga ko njye nyirya we n'ubundi navuga ose oya si icyo nashatse kuvuga ahubwo nari ngize ngo ushatse kumbaza ku bantu bazirya oya ngere ku bazirya ntago naguciraho urubanza nari nubwo gusa njye yananiye inzoka yanjye gusa nta kindi nakubeshye pe ntakubeshye mperutse kurya ibenzi ndi umusore ndi umugabo nubakiye nayiriye rimwe urumva rero si ibintu byanjye ariko ntago njya kuvuga ngo sinyirya naba ngiye kubeshya abatayirya ntibantera amabuye ko buri muntu wese agira ayo mahitamo ariko ndayirya cyakora nyeruka icyo gihe yego nibyo bavuga ko rero izo nyama arizo ziryoha ariko Kristo Yesu aryoha kuruta ibyo bintu byose aryoha kuruta ibintu byose ni nk'uko wavuga ko ngo ku bantu bubatse ingo bavuga ko sex ngo ariyo ya mbere ariko ku bantu bakuru bazi iby'urugo n'abantu bahugura sex iri mu bintu bya nyuma mu bantu bubaka urugo kandi niko kuri iri mu bintu bikenerwa nyuma kugira ngo uzabyumve nta muntu ukora sex afite inzara kugira ngo uzabyumve nta muntu ukora sex yarwaye kugira ngo uzabyumve ntibibe umuntu ababaye urumva mu giswahili baravuga ngo ni ifuraha ni umunezero biri mu bintu bya nyuma rero mu rugo ntago waba ufite ukeneye minerivare ukeneye ko umwana ajya ku ishuri yego nyirinzu yatejemo nkatwe dukodesha sibye vode umuceri utari kuwubona kawunga utari kuyibona byenda ibyo tubiveho da agatoki katari kuboneka noneho ngo ujye mu ibyo bintu urumva bidakenerwa nyuma ku bantu bihutira gushaka bashaka bafite umwuka w'irari buriya nibyo nukuri nukuri biri mu bintu byanyu ntago ibyo wavuze nabihakanye nibyo kuko byo bikorwa uko hari umunezero ariko reka nkubwire tumanuke tujye mu cyaro sibyo ubona ukuntu usanga abantu nta kintu bafite ariko ugasanga bafite abana benshi none se bari abana bavutse kubw'umwuka wera mbo ntago bavutse kubw'umwuka wera uretse ko tutari mu by'urugo ariko ubundi iyo ugiye ugakora sex ego nta wundi musaruro uvamo ni umugisha ku bantu Imana yahaye kubyara ni umugisha Uwiteka atanga Bibiliya bivuga erega iravuga ngo abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka imbuto Uwiteka atanga ni ingororano rero kuba bikora nyine kuriya nta wundi musaruro ni ukunguka abana noneho rero urambwira ati buriya nko mu cyaro uba ubona ari nyine bigaragaza ko imibiri yabo ibikora kari mizima ari normale ariko si cyo kintu cya mbere nabo bababajije none se ntibagira akazi bagira akazi ni ukuri bagira akazi babyuka mu gicuku bajya guhinga kera ngewe ndi umwana batubyutsaga saa kumi n'imwe tukikorera ifumbire ukajya gutura mu murima bari guteramo ibigori cyangwa ibijumba yego wavayo evo ukajya gukaraba saa 10 twarabyukaga tugakora urugendo rw'isaha tugakora urundi saa 12 ugakaraba saa 1 ukaba ugeze ku ishuri nta mikino none se nuvuga ngo ntibakora akazi cyakora baryama kare nicyo nzi cyo mu cyaro mu cyaro reka tubireke kuko ibyo ntago yari topic yacu mbo icyo nendaga kuvuga
biri mu bya nyuma. Ereka nkubwire umusore udukurikiye n'umukobwa no mu bantu bubatse urugo bajya bandika commentaire, ndabizi neza bari clear, bazatwandikire biriya bintu biri mu bintu bikenerwa nyuma mu bintu byubatse urugo pe. Ntago ari cyo kintu cya mbere mu murongo w'ibyigwa mu rugo baheraho, nunabiheraho uzaba wakisha. Niyo mpamvu abaho gushaka no kubaka urugo si ibintu umuntu akwiye guhubukirwa. Rero uhubutse kubera sexe ugadade n'umashaka sexe n'indaya uya no ku isoko baragurisha biriya bintu. None se biriya tuzavuga se ko ariko kuri Queen ziba zihari biri mu bintu bya nyuma cyane, biri mu bintu bya nyuma. Nimba ari ikintu cya nyuma gishobora gukenerwa ni icyo kintu. Ntago nyirinzu yaba ari ukubwira ngo itariki y'inzu yageze nurangiza umubiri ngo ubyuke, ntibikunda. Urakoze cyane. Yego. Adrien, reka turageze Imana twinjiye mu kiganiro. Mana, ijambo ryawe ni rizima, urera kandi urakiranuka. Niwe Mana yaduhamagaye kandi waduhamagariye umudendezo kugira ngo tukuvuge, uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza. Ndumva nakubwira ngo turagutumiye kugira ngo ube mu iki kiganiro. Iki kiganiro kigirire isakamaro, kigirire umuntu wese kiri buze kugeraho, gihembura imitima mu myaka kizamara. Umuntu wese uzakireba azahembuke. Turinde kuvuga ibyo dushaka, tuvuga ibyo ushaka ku bantu. Turinde kwihimbaza, himbazwa uri muri twebwe. Mwami, uduhe kuvuga ibyo ushaka. Mwami, uduhe kubwira umukumbi wawe, umukumbi mutoya n'umukumbi munini. Twagura imbago zacu zagura, uhembure imitima y'abakurikiranye Isezerano TV. Urihembure Mwami, umuntu wese ukurikiranye Isezerano TV ahemburwe mu buryo bw'umwuka yunguke. Hayiwe Mana, turakuraritse kugira ngo ube mugari muri twebwe, kuko tubereye Imana. Ganza kandi utegeke. Amen. Adrien, karame. bajya bavuga ngo turi mu minsi y'imperuka. Yego. Urabyemera? Turi mu bihe bya nyuma byo mu minsi y'imperuka. Ndabyemera. Ibihe bimenyetso byerekana ko turi mu minsi ya nyuma? Ibimenyetso ni byinshi. Yego. Yesu yavuze. Ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko turi mu ya nyuma, urukundo ruzakonje. Evoni rwakonje. Icya kabiri, abantu bazikunda. Ntibari kwikunda. Gatatu, bazita ku bibanezeza. Kane, umwana azanga nyina. Umubyeyi yanga umwana. Gatanu, nta muntu uzaba ukifuza kubyara. Ingumba zizifuza urubyaro. Abafite abana nabavuga ati aba bana wabampereye iki? Sibyo? Yego. Ikindi, imitingito, intambara n'impuha. Intambara. Ikindi ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga rizaba ryarateye imbere. Ibyo bihe byose tubirimo. Ibyo rero ni ibigaragaza ko turi mu bihe bya nyuma. Itangiriro ryo kuramukwa twarigezemo pe. Ngaho tekereza aho ubwicanyi buri. Sibyo? Umwana akica umubyeyi cyangwa umuvandimwe. Ubutinganyi bwo sinabuvuze. Yego. Ariko mvuze ku gace k'ubutinganyi, nakubwira uburyo umukobwa yifuza undi mukobwa. Yego. Anisi irashaje. Umukobwa ntago nabuvuze, nkubwira uburyo umuntu yifuza kurongora umugabo mugenzi we, akifuza no kurongora umugore. Bose utwo turoroshye. Ntago nakubwiye uburyo umuntu areba inkoko akumva arayikunze yayibenguka. Kwa mugani tubona ngo hari n'abasezeranye n'imbwa.
ako kantu nenge ukavuga n'abasezanye n'ibipupe umuntu agafata urukwavu akarugira akantu gakomeye nko muri abantu baba muri Uganda bazatubwire mu Rwanda hari ibintu bizira urugero nko kurya imbwa no kurya inzoka si ibintu bibi muri Uganda nabwo yikoze ku rukwavu sindagera mu Bugande nta naho ndajya kwigisha sindarengura u Rwanda nabangiye kubeshya Imana n'abantu yego ariko ababayo bakubwira ko urukwavu ara babunye wagakozeho bakumerera nabi sibyo none evo aho umuntu avuga ngo urukwavu ruzambera umugore utwo turoroshye burya abakomeje cyangwa abayikinira abakomeje utwo turoroshye sibyo nibyo by'amatungo biroroshye aho umuntu yumva ko karoti yamukemurira ikibazo yampaye na karoti urayizanya yego aho umuntu yumva ko ya mbuto yitwa ngo iki kokombure yumva yamukemurira ikibazo ujya unababona kuri social media vraiment aho umuntu aza akazana ikintu gishushanyije cy'umubiri ngo ari kwigisha sibyo ndakubwira ibihe bya nyuma nyine warumbajije aho ubona umwana w'umusore cyangwa w'umukobwa ajya ku isoko akagura agakoresho ngo azajya akemura azajya acomeka sibyo ubushyuhe bwabaye bwinshi mu bantu imibiri y'abantu ibintu byarahindutse akandi sibyo aho umuntu ngewe Adrian mfite umwana w'imyaka yego umwana wanjye afite imyaka 4 azaza ku itariki 8 sibyo nkaba natinyuka nkamugira umugore ngasambanya umwana w'imyaka 4 twebwe ari ibintu tureba tukagira ngo isi niri gushira kandi gushira ntago Imana izavuga ngo isi yashize ako kanya ahubwo arakandi wibagiwe jobone ngo hari ukuntu ngo bakoze ushaka kuba uri hano mu Rwanda ukunzi wawe ari i Burayi mukajya musomana kandi bikemera live oya nuvuga ngo nakantu bazajya bakoze bazajya bakora akantu wenda tubare k'umugore wawe wo kajyana n'umugore wawe nawe bakora kandi kantu kameze nk'umunwa akajyana none ukenera kumusoma ugasome kandi wiyumve nkaho uri gusoma umugore wawe ngeze ubwoba mbivugiye icyo warumbajije yego sibyo ni ibintu bibabaje aho umuntu yumva atashaka umugabo sibyo umuntu akakubwira ati ngewe nuko Imana yandemye materiyeri nkozemo sinzashaka kandi biriya bintu byose ari nacyo twahereyeho buri rugingo rwose rufite umurimo Imana icyo buri rugingo Imana yaruremeye ariko mu minsi y'imperuka ibintu bizakara umunwa waremewe kurya ibyo kurya sibyo umugabo avuga ati ugomba gufata umubiri wanjye ukawushyira mu kanwa kawe undi nawe akavuga ati aho ni sawa kuko buri rugingo rwose amaso Imana yaremeye kureba amatwi Imana yaremera kumva kandi kumva ibyiza twumva ariko ntitwumvirane kureba tukareba ibizima umunwa Imana iwuremera kurya no kuvuga ururimi Imana iruremera kuvuga amenyo yaremera gukanja yego ariko mu minsi y'imperuka umugore azafata amenyo arume ubugabo bw'umugabo rero ari igihe tujya twanga kubyinjiramo sibyo tukanabyihorera cyane
ariko nyamara ni ibintu bigoye. None se mu minsi y'imperuka no mu bihe bya nyuma sibyo turiho? Evo umuntu w'imyaka 50 n'imike 70 akabwira umwuzukuru akabwira n'umwana we ati munjyane muri saro, no kwimeza neza no gusirimuka, bakamutera kanta afite imyaka 70 pardon n'imyaka 80, imvi nizigaragare sibyo, akambara mini. Sikoko narimbajije icyo narinsubije icyo warumbajije, ariko ni ibihe bigoye, ndumva ngiye mfite n'umubabaro mwinshi. None se ufite umubabaro? Ibyo bintu biba bimbabaza. None se Adrien Karame, hari umuntu uhita uvuga ati ngewe ariko maze imyaka 20 n'ingahe cyangwa 30, yego, ariko navutse bavuga ngo isi irarangiye, n'ubu ntirarangira. Ntituzahera muri ibyo ngibyo, tukazahera muri isi irarangiye, ibihe bikaza bigasimburwa n'ibindi. Ntago ndi buze kwizeza abantu mbabwire ngo irarangiye muri 2050. Naba ngiye kubeshya no kubeshya abantu b'Imana. Ikindi cya kabiri, ntago ndi buze kubwira abantu ngo isi ntabwo izarangira. Aho naho naba mbabeshye, kubera ko umuririmbyi yaravuze ngo ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka, ngo agiye kutugabira kubaho kwiteka. Ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ihamya ko Kristo yenda kuza kandi vuba. Noneho rero ibyo twakuze twumva, ngewe hari ibintu nabonye ndi umwana, hari n'ibyo nabonye ndi mukuru, hari ibintu byambereye bishyashya. Sibyo? Yego. Nko mu bintu byambereye bishya ni ukubona umuntu w'umugabo nkanjye Adrien nahangara ihene nkayigira umugore nkayirongora. Ibyo ntibyabayeho. Mu gihe bya ba Paulo ibintu byamubereye igitangaza, ni ukuvuga ngo numvise amahano avugwa muri mwebwe. Aravuga ngo kubona umuntu w'umwana akoze ikibi akenda mukasi. Aravuga ngo bene uwo nimumufata muzamuce ave muri mwebwe, kugira ngo uwo mwuka utazandura. Urumva Evo? Yego. None umuntu aba proud yo kugira amatora akayigira ubugore. Rero kuvuga ngo twakuze ibyo tubisanga, umuntu wese agira imperuka ye. Yesu we yavuze ngo nimba natinda urupfu rwe ntago rwatinda. Yego. Mu gihe Imana itaraza gutwara itorero, ifite umukozi witwa rupfu. Kandi mwibutse ko urupfu ntago ari umwanzi, ni intumwa y'Imana. Imana igira ukoresha kugira ngo yeze abantu. Nubwo ari umunsi Yesu azaruboha akarutsinda akavuga ati wandiriye abana banjye, none warupfuwe. Muri Yesaya niko havuga, urubori rwawe ruri ngo tuzarwishima hejuru, ngo dukandagire turubwira ati dore warupfuwe, ko wandyaga urubori rwawe ruri, ko wambabazaga ukanira kanseri, ariko Imana ni nziza Evo, ukantera umutwe nkarwara hepatite B, za ndwara z'ibyorezo, urubori rwawe ruri. Twakuze twumva kiriya cyorezo bajya bakingira abana, imbasa, iseru, kaniga, n'agakwega. None ubu ngubu abana bacu bari kubakingira kanseri na hepatite. Ibyorezo bizaza bihindure amamodeli. Natwe twikingije na za covid. Ubu tuzababwira ko abana bacu ko twababyaye, hariho nabyaye muri covid. Ego namubyaye muri covid. Atwe wavutse hari igihe cya gutya indege zahagaze. Indege zahagaze, imodoka zahagaze, natwe twihishe mu nzu. Nta ntambara yabaye, nta sasu yabaye mwana. Turi kubacira ku mayange abana bato, badako mu bihe byanyu ba papa
mwebwe byagenze gutatavi mwabana mwe twabaye muri corona tuba muri corona virus indege zirahagarara n'ibyogajuru turi kubabwira rero Yesu natinda twe kwirara urupfu ntago rutinda ariko Kristo amaherezo kubizera n'abatizera Kristo azaza gutwara itorero kandi imperuka izaza nicyo nasubiza rero bo bajye bareba ibyo tubona n'ibimenyetso buri hari akantu ntakubwiye abantu bakurikirana ikiganiro cyo ku isezerano Imana ibahaze kurama amen none se Evo mu bihe byashize uzi ko guverinoma yahagurukiye mu korogo yego kwitukuza uzi ko bitakigezweho kwitukuza uzi ko ari agashinge ugenda bakagutera ugahita uhinduka umuzungu ugapyodoka yego ukaba inzobe noneho ngo hari igihe barugenera ngiyo ruri kugushiramo ngo usigarana wa mubiri wawe kandi uzatinye ubu hari abantu ujya kwa muganga kuko ati ntabwo tukubaga turakubaga ese ko umubiri wawe wahindutse iki burya ngo ariya mavuta uko ngo bagenda bayatera mu muntu ngo agenda yangiza uruhu ruri karemano ngo rushya none uzarebe burya nk'abantu bihinduje uruhu burya kuzuba ntago bikunda ntago bagenda kuzuba oya ni ahantu h'agahuhwezi heza kubera iki uruhu rwacu rukomeye rujya kuzuba rwo ntarwo batunze icyo ndakubwira rero uwo umuntu akubwira ngo ngewe sinshaka kuba umuhungu mfite ingoto urabona ndi umugabo mfite ingoto nkagenda bakampindura igitsina nkaba umugore bakantera n'amabere aha nkaza nazanye amabere bakantera imisemburo n'ijwi rigahinduka se koko iryo ni ryakoranabuhanga ikoranabuhanga si ribi ariko iryo riri gukora ni danje ariko ntago ugeze ubona iminja bari gukora muri Amerika uruganda ngo rukora iminja barasa twabyita kuzikora none hari urukora iminja ko mutere wowe uri kuvuga rwa rundi rujya rurera inangabo n'inangangore hoya rwo rurukwarwo urwo gusinda utindaho yego hari urundi noneho ngo rukora washaka umwana bakamuguha ubwo sinumva abantu bashatse kuba Imana nimba ibiremwa byashatse kuba Imana byakunda se kandi abantu turakubagana turi gukubaganira Imana abantu turi gukubaganira Imana kandi burya Imana iriyenza uzarebe kenshi Imana igiye kugirira neza cyane hari igihe ibanza ikakwaka n'ibyo yari ifite noneho rero iyo ubwenge Imana ihaye abantu nubwo yabatije iyo bushatse kwimura Imana tugashaka gukosora Imana anytime ugasanga ibintu birakaze buriya nk'abantu baba hanze bo ibi bintu babyumva cyane nk'ubu ngubu hari ibintu byateye bivuga ngo kwiyitaho umuntu akagura urwara rufite santimetero nka 40 yego kandi naraperereje nsanga ruriya rwara ukora muri banki ntago baguha akazi ikindi cya kabiri nsanga ruriya rwara Evo nsanga ko uri minisitiri bataguha kuba minisitiri ufite inzara zireshya kuriya noneho ngo ziriya nzara ngo ni ibiparasitike buriya noneho ngo ntiwafata igiceri ngo ntago yamera nk'amano y'ihene amano y'ihene buriya ngo ntago agenda ku isima ahita anyerera kereka ikandagije bya bitsiki icyo nenda kukubwira rero ni ibiki iyo ushaka gukosora Imana ukayibwira ati Imana wandemye nabi wari guteraho inzara zimeze zirya sibyo hari umurimbo Bibiliya wemera ariko ntabwo Bibiliya yemera umurimbo udakabije Bibiliya wemera no kusa neza Bibiliya byemera ariko se niko Evo buriya waba uri nko muri Amerika cyangwa uri nko muri Canada tuganire ukaba uri umumama ukagira urwara rufite santimetero 50 bazatubwire muri comment none se warutekana waruryana se ubugari
ntago bikunda. Warya isombe se? Wafata inyama se gutya ugashikura? Aha, Adrien, reka twikomereze. Turebe noneho ahubwo ngiye ikibazo cyane ni iki ngiki, ni naho nashaka kuza kugusha. Muri ibyo bihe byose muri ibyo bihe byose turi kunyuramo, yego, umuntu akwiye kwitwara gute? uko umuntu akwiye kwitwara gute? Uko umuntu akwiriye kwitwara, yego, mw'ibi bihe ku bantu bakunda Kristo n'abantu bemera Imana, dore nubwo twatesheje agaciro ijambo, ariko ntababeshye nkarabiye imbere yanyu, ibi bintu Imana izabitubaza. Bibiliya iravuga ngo ubuhanuzi bwose buri mw'iki gitabo bwose buzasohora hatavuyemo n'inyuguti n'imwe. Iyi ni intangiriro y'ijambo, ntago turagera ku ndunduro. Aho Bibiliya ivuga ngo byose byarumviswe, iyi ni indunduro y'ijambo, ntago indunduro turayigeraho, turacyari ku ntangiriro. Ni intangiriro. Aho abagore 7 bazasikera ku rusyo rumwe, umwe akagenda undi agasigara, ntiturahagera. Cyakora turi kuri andi 7 bitirirwa umugabo umwe, ndavuga amadini ariko tugeze ku rwego tutagishaka kumva Imana. Tugwije bya bindi biri mu rwandiko rwa Paulo, urwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa mbere mu bice 3 no mu bice 4, avuga ngo abantu bazikunda, ari nako gace nahereyeho. Aho ujya kuzana umugore ukabanza ugashyiramo imibare, o kurongora umudamu ukunda ukarongora diplome, ukajya kurongora lisanse naho yarangirije, kugera ku rwego twikunda o kujya gushaka umutware ukajya kubanza ukavuga ngo mbese yize yarangirije muri Harvard, yavuye he, akora iki, ni muntu ki, umuryango we utunze iki. Kwikunda, yego. Kandi evodi ikintu gitangaje, ngicyo genga abantu bazita ku nyigisho ngo zijyanye n'iki, n'irari ryabo, yego. Akantu keza rero karimo ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha. Bibiliya bitandukanye. Ariko Adrien, aho hantu ni igice cy'akanga ngo tugisoma. Ni hehe ngo tuhasome? N'urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo, ibice 3. Ya mu rwandiko rwa 2 mu bice 3. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Yego. Murongo wa mbere. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, idashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, batukana, bagirana urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zabo. Akorekera abameze batyo ujye batera umugongo. Ibyigenge urabyumva? Ibyigenge ni umuntu wumva kwica nyina ari simple. Yego. Kwica umugore ari akantu gato, kanototo. Buriya nk'abantu bakoze jenoside, abenshi ni ibyigenge. Ubumuntu n'ubumana bwabashizemo, kugera ku rwego wumva evode ukumva utanezezwa nawe, cyangwa ngo evode anezererwe, ugahangara ukamutera icyuma. Uzi uburyo ijisho y'akanyarira jisho kakugiye mu jisho, uzi ukuntu riryana, yego, ukabitinyuka, uzi ukuntu uruyukira kurya n'ivubi, ukuntu bigenda, ukihangana kabisa, ukiyandagaza, ugakata umuntu urutoki. Icyo ni ikigenge. Ikigenge kirakubwira ngo
ubu dufite abantu b'ibyigenge, dufite abanyamadini, yego, ne kuvuga insengero b'ibyigenge. Ejo bundi rero ndeba aka video umunyamakuru umwe yarakanyeretse aho ubuhenebere bukabije ngo muri overnight mu ijoro ry'impinduka cyangwa ijoro ryo gukesha amakesha, yego, bari gukorera abantu deliverance, umuntu akicara mu ibafu bakamukarabya ari umumama, ubwambure mu iteraniro, bagahagurutsa akayisumi. reka ndaza kubwira umuntu uzakabaza, uzagashyireho hano, ariko ntuzashyireho amagambo, ntuzashyireho amagambo kugira ngo batazaguhana YouTube. Ibyo se byarabaye? Yego, ibase noneho pasiteri muzima akagukarabya wambuye uri umumama dayeri, noneho yamara kumukarabya akamuhanagura gutya agahita afata akayisumi. Icyo ni ikigenge. Ikigenge uzabirebe ujye kuri social media nushaka kubimenya ibyigenge, ndetse no ku maradiyo uzasanga ibiganiro by'abubatsi ngo bisigaye biba saa 3, abana batararyama, umuntu akavuga ati mugabo bigenze gutya, mugore bigenze gutya, ngo nukubaka ingo. Ese niyo byarabananiye ntagomba kubibigisha saa 3 se abana bari kureba televiziyo. Icyo ni ikigenge. Indashima uzabirebe. Ubu ngubu ngewe akantu katantangaza, Evo, ntakubeshye ndi imbere y'Imana n'imbere y'iri teraniro rifite 169. Guhemukirwa narahemukiwe, kugambanirwa naragambaniwe, narababajwe, nize amashuri menshi, kungirira nabi ni ibintu biri simple, ntibiri kuntangaza. Ikintu kintangaza ni ukubona umuntu angiriye neza, nicyo kiri kuntangaza. Igitangaza si ukubona nsengera umuntu akandoga, igitangaza ni ukubona uje nkagusengera bikarangira utandogeye umwana. Igitangaza vose ukumpanurira, igitangaza ni ukumpanura ntujye kunzirika. Igitangaza si ukumpanurira dusangire ka cyayi, igitangaza ni ukumpanurira ntundoge. Naho bandogeye mu kijumba ari umuhanuzi, ari na mu gitondo njyayo ngiye kumureba, amba icyayi amba n'ikijumba. Imana yabungijije impaye igitoki cy'umushaba, irambwira ngo ngiye Kenya, ikoresheje umuntu wayo. Ase bajya kubizirikira he? None se umwuka w'umuntu ugira ngo umuntu akubwiye ngo najya ku musozi nkambura ubwambure, agatsura ubwambure, agakora nka bya bindi abana bakora cyangwa abarozi. Kera bajyaga bavuga ngo imvura ngo nimbura umuherereze ngo yihenere ngo ntago ngo ngiri buze kugira gute ngo ntago urayitsiritse. Izo ni tekinike z'abarozi. Nawe akajya ku musozi ngagiye gusenga ngo nkozi ibingibi nyine icyo gikorwa mvuze, sibyo? Ngo ndabikoze ngo dake byo wamuvuzeho wa Mana we ngo ntibizabe. Urumva si gitangaza cyaba kuko umanuriye cyangwa nagira surprise y'icyo kintu. Icyo niyo cyantera confidence, nkoma mfite imbaraga ubikoze ntubigire. Urumva? Noneho urukundo rwa benshi ruzakonja tujye mu muryango. Yego. Evo, igitangaza mw'iyi minsi kiri gutangaza abantu badukurikiye babyumve banabivuge. Aka kantu mbonereho nkuri akarido k'abantu turi kubabazwa n'imiryango ngo yaradukomerekeje ngo n'abantu baratwanze. Bibiliya irabivuga neza ko urukundo rwa benshi ruzakonja, umukazana na nyirabukwe bazarogana.
twirirwa dusengera abantu dayimoni zikabavugiramo n'amahembe wabaza tese dayimoni wavuye he bati ni nyirabuku twohereje ataka kantu umuhungu wanjye yagashatse atagakunze ati none nashatse kumwica ati ubundi kaje ari agasinga kandi twebwe tureki twebwe turabacyaba ati icyo nicyo nkaziza kubera iki umukazana na nyirabukwe bazashwana umugore abwira umugabo wamubwira ati ndakubwiye niba unkunda sitopure garukira aho ngaho mabukwe ntazongere kugera iwanjye vrema warareze umwana wawe imyaka 25 umwana w'imyaka 25 mushakanye akaguha itegeko avuga ati mabukwe ntazakandagira iwanjye ntabwo rwakonje se none se ntabwo bazasikera ku rusyo rumwe tekereza aho umwana aho umubyeyi yihekura twagiye tubabona evo dukamusengera nge nagiye mbibona sino masengesho gusa ndabona ati mwavuye bati ni mama we utwohereje ataka kana ati nakanyabwenge turashaka kuvugira azaba umugerwa wa Nyabingi yego aho umuntu ashaka kwihekura aho umuntu yihekura abantu bazagwa tuzita kubijyanye n'iki n'amarangamutima ubu ngubu viziyo yaduteje imbere twayagaye nta gusenga nta kuba Imana biri mu bantu hoya ahubwo turi kwibona turi kwirarira turi gushaka ibibanezeza uzabirebe ntitujya kujya mu makanisa no mu nzu y'Imana tugiye gushaka ijambo ry'Imana no tugomba kugenda twambaye iris niko bajya bazita za nkweto zisongoye tukajya kudiyakona urabyumva neza sinzi uriya nuzi ukuntu babyita urabyumva akakambara kugira ngo agende yakwikiye kugira ngo bamurebe najya gutura ntago tujya gutura kugira ngo tunezeze Imana vraiment bitanu ndabikuramo mbitware gutya nshiremo gutya cyangwa nkazingazinge kugira ngo twemeze vraiment urabyumva ntago ngura ka deodora cyangwa ka parfait kugira ngo nkisige ariko aho urukundo rwakonje aho wumva umuntu akubwira ngo ngewe umuvandimwe wanjye umuntu nk'ubu ngubu iyo ugize umugisha ukabyara umwana akiga wumva uri proud ukumva umuvandimwe wawe ari muri Amerika wumva uri proud uretse ko nawe imva nyine zibayo ni ibintu biri simple urabyumva neza ariko tekereza umuntu ajya kurogesha umuvandimwe ukamubaza ati se umuzizi iki aturiya yaranyiganye ati none ageze muri Amerika ati ubundi suriya tunga imodoka ari nkanda urumva evode urumva ubundi mbere yo kumpemukira wakabanje ukireba imfura ikakubwira atari ko se yo ndamuroga gute kera iyo umuntu yagiraga ubumuntu niyo mwatandukanaga mugashwana evode ntago yigeraga afata ikintu cyawe wagize mu ntege nkeya agusebye ariko aho ubuhenebere bwatereye harimo n'imibare tureba ko ndi ku ISEZERANO TV nimba ndi kuvuga ubutumwa ku ISEZERANO TV nyuma tugashwana tugatongana nimba narakoze akantu kabi uzahita utera kamera uvuga ati buriya dore nubwo mumubona kugira ngo tumusenye mere kuwa mbere mvuga ububi bwawe nkumanuke nkuzamuke sinibuka icyiza wigeze unkorera sinibuka ko wamamagaye tukavuga ubutumwa ibindi binyamakuru bitaramenya abandi bataramenya sinibuka iyo neza ahubwo nibuka uburyo akantu gatoya unkoshereje ikibi kikatwibagiza icyiza urabona mw'iki gihe cya none ikinyejana cyacu ikibi kiri kuganza icyiza ikibi kiri kuganza icyiza sibyo uzabirebe ibihugu bigaterana ibyo ni kera nakuze tuvuga ngo abantu ibihugu duturanye ni abavandimwe ariko ujya usanga isi ugasanga ifite ikibazo byene ibyo ni ibintu bya politike n'iby'isi pe bizahoraho nta mwanzi uhoraho buriya nta mwanzi uhoraho ivo nta mwanzi uhoraho ngo nta n'inshuti uhoraho ariko ni ku kintu kivuga ngo abantu urukundo rwa benshi ruzakonja
abantu tuzita ku bitunezeza, aho gukunda Imana tuzita ku bijyanye n'ibyo dushaka. Imana izava muri twebwe, dusigarane urukundo rwo gukunda ibyo dukura ku Mana, tutagikunda iby'Imana itanga. Niyo mpamvu usanga gusenga kw'iyi minsi ya none kurimo imibare. Kugira ngo nze mu rusengero rwawe kwigisha, hasigaye harimo imibare. Kugira ngo ntumire, urabanza ukantera imibare. Nimba ndibuze gushobora kwigisha ku cya 10, nimba ndibuze gushobora gukomveka abantu bagatura menshi, aho nibwo ntumira. Ninza kubwiriza izi nyigisho nyanzana ku isezerano, nkaririmbira mu rusengero kakaririmbura kazi, baragowe abanyabyaha banze kubireka, bicare bazi ko bicaye hejuru y'umuriro. Iye baragowe barahiye abanyabyaha banze kubireka, bicare bazi ko bicaye hejuru y'umuriro. Ninjya gusezera muri biro, urahita uvuga ngo ntabwo tuzongera kugira gute kugutumira, ahubwo urabanza urebe Adrien nimba ari buze kuza akavuga ati igini ryarapfuye, nimba ndi buze kuza kuvuga ati murabona nambaye neza, mvuga amakote ndunze muri garderobe. Ariko kuvuga amakote ndunze muri garderobe mu rusengero arimo umukene, ndamubwiye Imana yaranyambitse nawe reka nkwambike, ntacyo byungura mu bwami bw'Imana. Ariko urabanza urebe nimba ndi buze gukomveka abandi vode, nimba ndi buze kubivuga hegitari mfite n'amamodokari mpinduranya mu rugo, aho ngaho uraza kuntumira, uramana gatute. Ariko nininza nishe ibi bintu by'indirimbo no kubwira abantu ngo nimwezwe nimwihane, evo uzabirebe ubutumwa bwiza burarwanywa. Abavuga Imana neza usanga basuzuguritse, usanga ari abakene, usanga aribo bantu bakodesha. Ariko usanga ibisambo nibyo biri mu ma etage, usanga ibisambo nibyo bihinduranya amamodokari. Abantu Imana yahamagaye babirimo neza, bafite ibyo bintu koko tuvuze, ubu usanga ari bakeya. Kubera iki? Usanga numpamagara njyewe Adrien ukambwira ngo reka dusenge, akantu ka mbere ndibuze kubanza ndakubwira ngo itunganye dusenge. Ninkubwira ngo ihane ubusambanyi, ihane ibingibi, uranyanga, uravuga ati pastor wanjye se katabimbwira. Uhita uhamagara runaka, wa undi muhanyije iki irari, ahita akubwira ati Imana ikwaguriye mu murimo, iramwagurira mu busambanyi, ari gusambana. Icyo gihe ndatumirwa, icyo gihe ndatumirwa cyane. Ibitangazamakuru byose birankira kuri social media. Ariko ninza nkavuga ngo Imana inyeretse hano mu iteraniro ari mu murozi, ndahita mvuga ndi katika jina la Yesu umushumba, abazimu bashyi ninde waturoga. Uvuga ati hano muri biro muri nyobozi harimo abantu baroga, abadiyakoni baroga. Uzi ikintu bagukorere vo, baragushyira hanze. Ese benshi bakubaza ati dore ninde, umwerekane. Uzi ikintu bakubwira, barakubwira turiya niwe washyize amakaro mwiyi kanisa yacu, iyi sound proof zose niwe wazizanye. Ibyo ni ibihe birushye. Icyo rero dukwiye gukora, abana b'Imana abera, nimureke tuvuge ubutumwa. Theo yararirimbye aravuga ngo irizaba imbuto ntiri mu ngwa, ngo ayandi yose aramungwa rigasigara, ngo nyuma bakaritoragura mu bihuhwa. Aravuga ngo umuntu wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina ntiyiri wavuka, aravuga ngo ihangane. Aravuga ngo mbonye ko byose bishoboka, Imana yahinduye Sawuli akaba umuntu muzima, n'ibyawe yabikora. Biravuze ngo tuvuze ubutumwa abantu bakihana, ariko twe kumva ko ibintu byarangiye. Nshuti zanjye, ijuru rirahari kandi tuzarijyamo. Evo tuzajya mu ijuru. Yesu aryoshye kurusha za zindi nakubwiye zose, aryoha kurusha vin. Hari vin rouge na vin ruru, nibyo siko babyita.
veruru ni igikoresho. None hari veruje aryoha kurusha amarura na vebra ni ubwa mbere nyumvise pe. Aryoha kurusha ibyo bya bindi, aryoshye kurusha ya indi bita icyuma na ya indi bita ninde uciye aha. Icyuma se buriya kiraryoha? Kiraryoha n'akayuki karyohera abakinnyi. Yesu aryoshye kurusha. Ingero utanze noneho naka. None iyo umuntu abirimo yumva bimuryoheye. Iyo umubwiye Yesu arakubwira ati mugumane Yesu wawe, ngiye ngumanya akayuki. Ariko Yesu aryoshye kurusha ibyo ngibyo. Yesu aryoha kurusha champagne na rikeri na henikeni na yego twe kubamamariza niko bajya bavuga ngo kubamamariza. Ariko ibinyobwa byose ari hejuru ya byose ko barukuri. Tukunda ka juice abafite uko bameze Imana iguhaye ukagashyira muri firigo kararyoha kakonje ndetse n'amata. Yesu ari hejuru ya byose. Aryoha kurusha ibyo. Aryoha kurusha pizza. Nako Imana iryoha kurusha costume. Uko wakambara ukarimba ndi warimba nka Yesu. Uko wakambara ukarimba ndi warimba kurusha umuntu ufite umutima mwiza. Ufite umutima w'inyangamugayo. Nuga abantu bavuga ngo ibindi birya. Yibimubwira kubwira ngo gosenga ibyo ngibyo birarya. Ngo harimo umuvuno se mwana. Ujya kubwira umuntu atese wakihanye ibi ngibi ngo se mwana ngo biriya bintu ngo harimo iziherinye. Ubu ngubu abantu bazi ko isezerano TV rijya ari imemba. Kubera ko abandi ngo bajya batanga ikiganiro hari muri inyi. Abandi bagapanga ngo icyo bagiye gukora bakazigiye kubita runaka. Yego bakamukubita kubw'inyungu zihishe inyuma ya rido. Ariko Yesu aryoha kurusha ibyo. Amafaranga araryoha ariko Yesu aryoshye kurusha ibyo. Rero icyo mbabwiye evode icyo ndi kubwira abantu ni igiki. Iyi minsi iraruhije. Ibi bihe biragoye. Yego. Ibihe by'umukamuko sinzi nimba ubizi. Turi mu bihe by'umukamuko. Ijambo ry'Imana riri gushira mu bantu. Ibihe byiza biri gushira mu bantu. Kera umupantekote mwarahuraga ukamubwira ngo ibyiringiro byawe nibi, akakubwira ati bwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Wahura n'umuntu ufite imodokari nziza, kera abantu bajya bavuga ngo nta mukire ngo usenga, ngo nta mukire, ngo nta muntu ufite akazi, ngo wize ngo kameme usenga. Burye vo nge naje gusanga rero abantu basenga uko barasenga cyane. Bari mu bantu basenga cyane. Buriya babagira amasengesho yabo yihariye. Yirirwa mu kazi ke agasengesha imirimo. Yirirwa mu kazi ke akareba umukene baturiya muntu ndamwubakira inzu. Kandi akabikora akakubwira ati kandi ntuntangaze. Urya muntu asenze kurusha urya muntu wagiye akabyina igisimba ati Imana uzikurinda, ariko akaba ari umwibone. Akavuga ati Imana uzikurinda, akavuga ati ngiye nasengeye runaka kirasida. Burya barasenga mu byumba byabo mu mazu yabo abeshi, ariko buri umuntu ukize, umuntu ufite etage akagira shato, akagira inzu nziza, ntagira icyumba cy'amasengesho iwe, buriya yarahombye. Abeshi ubusanga abantu basenga babayumbe, urumve vo iyo ameze gutyo agira icyumba gihora kirambuyemo tapi n'ibitabo na kantike na Bibiliya. Iyo atashye avuye muri dushe aravuga ngo uri Imana, uri Imana, niwe wabimpaye, niwe ukomeye Imana, akayihimbaza. Buriya ndurebe vo nk'abantu bashaka icyubahiro turi kuganira. Buriya naje gusanga abakire benshi ntibakunda icyubahiro. Yego. Ahubwo abantu benshi tubagirira ubwoba tukabubaha, ariko kumwubaha aba yumva ari ibintu biri simple. Ahubwo ubusanga bubaha. Noneho abantu ubona bari mu nzira y'amajyambere ubusanga aribo bantu basuzugura. Wamubwira ati sura muntu aransuzugura nikira, ati intebe nziza ndusha, akumva ko intebe ari ubukire, ati modokari nziza ndusha, akumva ari ubukire. None se umuntu ufite vewiti 10
n'umuntu ufite Range Rover zirindwi wubashye Imana ukijijwe imodoka arumva ari akantu koroshye cyane. Noneho rero iyo uri kugendera muri Benzi ukamusuzugura araguseka cyane akakubwira ati yaba waruzi uwundi we mugani wa Yesu abwira umusamariya. Umusamariya avuga ati ariko unyibye amazi magezi koko uranyima amazi y'amagezi iyaba waruzi impano y'Imana umenye umuntu wari usogongere werekwe gatoya umenye umuntu gwagaza imbere wowe yari kuzagwa amazi utazongera kugira inyota ukunde burya abantu dukunda ibintu shaye vode abantu dukunda ibintu yumvise ngo umusamariya yumvise Yesu amubwira iryo jambo agira amatsiko ati wowe urindise urama amazi kikiribuye twiriba kuzi kabayuda n'abasamariya banenana kirire batwara ifukure na sogokuru wacu Yakobo urama yaye mazi ngo Yesu aramwata ariko wa mugore we mbwira umugabo wawe ari ati nta mugabo ngira Yesu azivya abantu haleluya ngarangije evo ngabwira umusamariya ati wamenya ko wabimenye ko ntawe ugira bati niwe wasize mu rugo so wawe yego waze ko nkubonye bwa mbere utangiye kumenya ko ari niwe nasize mu rugo aramubwira ati umva mugore igihe kirageze ngamaze kwihana ngo yabwiye abantu avuga ati nahuye na Yesu yamenye ngo bya bintu byose abantu batazi ngo yabimbwiye uzi ko Nevo yavuze yaravuze ngumva mugore ngo igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abantu batazabasengera data kuri uyu musozi ahubwo igihe kirageze ubwo abasengera data mu kuri ndetse no mu mwuka aribo data ashaka rero bamusenga ngo Imana n'umwuka n'abayisenga bakayikwisengera mu kuri ndetse no mu mwuka. Iryo jambo riri mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 4 umurongo wa 23 no havuga aya magambo. None cyo nshatse kubwira abantu burya bafite ibintu ntibirata ahubwo twebwe tudafite icyo dufite ubusanga twirebereza cyane ubusanga dukakaye ariko umuntu wese abishatse akagira ubwenge akagira n'umutima nama kurya umuntu wese agira umutima nama we evo yazajya agenda yoroha akoroha gakeya kubera iki ubamba isi nakurura isi yacu iramukije yongeje umuntu yakonga vuba kuko ejira gucutse konsa abandi kuko ese nakene wabigira akantu none ndakakubwira abantu dukwiriye kwitwara neza ubwo turi mu bikomeye urebe evo kugira ngo aho utinyira abantu pasiteri yajyaga aba proud yo kwakira abashyitsi mu rugo rwe ariko utekereze ko ushobora kuyobora amasengesho ahantu ku itorero ngiye nigeze nyobora amasengesho ahantu urumva ntari mu bimbere urumva ntari mu bimbere yego buryo uyobora amasengesho ku itorero ubu Imana barakwizeye ariko n'itorero mu by'ukuri riba ryarakwizeye nayoboye ahantu hafi imyaka ingahe pasiteri yari ataransura iyo hajemo imibare rero ukaba uzi ko ndi bugusure kandido kakaba gahari urumva na kakaribira hari no kubwira ati wawe nta mihanda ihagera muri abantu tudatuye ushobora no kuba utuye ahantu akamoto katagera shaho abigoye ariko ati wawe nta mihanda ihagera ati se ndaparikaye umuntu yigeze ambwira ayiwe reka nkareka icyo nenda kukubwira yarambwiye ariko reka mbikubwire yego yarambwiye ati ahantu ntago nzagaruka tise kubera iki arambwiye ati nta modoka ari hagera ati ntago nabona mparika ati kandi n'inkweto zanjye sinazicisha mu utu tuntu cyonyine ambwira nabukundu kandi disi yashakaga Kristo wari urihe wari uri muri nge ariko ntibyankomerekeje kubera ko ndakijijwe kandi ikindi cya kabiri mu nzira arimo ibisitazi hakabamo n'ibirushye yego ikindushya rero ngisengera njyenyine se wapfa no kukibwira umuntu ako ninde ukubwira rero Evode hari umuntu wanga kugusura mukorana umurimo akakubwira ngo yawe ntaho nabona honge ndicara kukiza
iyo ni iminsi y'imperuka. Kera urugo rw'abakene bararusuraga cyane, umuntu ufite ahageze akaguha ubuhamya akakubwira ngo komera, nanjye Imana yarantabaye. Ariko se arabwira ubuhamya nde? Nakubwira ko afite vewita 8 ngo urahita ujya kumurogesha. Nakubwira ko afite amazi 10 undi avuga ati Imana irambwiye ngo mpereza inzu 7, ati nutabimpa ati rabikubuye. Nabo bagahitamo kwigira gute? Kwimenyera ibyabo, urukundo ruzakonja. Rero inama nagira abantu badukurikiye, ni mureke tubane n'Imana neza, kuko ibihe turimo ni ibihe bisaba ko tugaragaza Imana, ariko ni n'ibihe bidashaka ko Imana igaragara muri twebwe. Nicyo navuga, sinzi nimba ari cyo wambaze vo. Oya Adrien, ndumva bisobanuye neza. Yego murakoze. Ndumva bisobanuye neza ibihe turimo ndetse no kuntu umuntu akwiye kubyitwaramo akirinda ibyo birangaza byose cyane. Numva ahubwo niba hari undi ufite ikibazo azagishyire muri comment gutaha tuzagisubiza. Yego. Numva twasorezaho nimero zawe ndaza kuzipiningaho, ikindi twasoza udusabira umugisha. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen. Mana, tuvuze ubutumwa bwawe, tuvuze ibyo ushaka ku bantu. Unyemerere ushyikire buri muntu wese yihane kandi aguhindukirire mwana. Ubutumwa tuvuze bukore ku bantu kandi abantu bihane. Tubone imirimo yawe n'ibitangaza bikoreka. Mwuka wera ganze mu izina rya Kristo. Amen.